Hariji uwa muchi jara jaza jitase Abanu waka kufu gangu rajahe Waka kufu gabongo rena nangwa nibucha Hariko bugacha, ukonjera bugacha, nejo bugacha Mujitanga za yeni Mupuri kuimani Abantu bajyaga bavuga ngo njye mari Kongo ntabwo nzahumukira. Iki ni cyo gihe. Iki ni cyo gihe cyo kugira ngo mbone ko mari Kongo yabaye umuhumukire w'umuherwe cyane. Mese reba reba. Uretse gato. Reba. Hari umuntu wari uzi ko nzigera ngenda ku igare. Hari umuntu uzi ko nzigera mari Kongo ngenda ku igare nkagenda ku igare. None reba mfite na telefone. Uretse nyiri. Uretse bakira. Ahubwo Usenda kandi kandi Ejo twari twahije n'urwago naramweye we Tarwihaniza Baburetse nako Bretse mpamagarishe Ye komera cyane shushu be Jesus Ubu ndi kuyigare ndi kuyigare Ujya sha Uri gushaka kurya margarine na mayonnaise? Kahambira. Wewe bahiri imbiri, ndamuhamagara mu ngera ngo mfite muratuye ko naguze igare ngo nimugure mayonnaise, mayonnaise. Karindagira. Karindagira, kankwihorera nigendera wangumbi.